Ndagusuhuje mu izina rya Yesu. Akenshi na kenshi hari igihe usanga ufite agahinda ndetse n'akababaro kubera yuko hari uri kumva yuko nta muntu ukwitaho cyangwa n'Imana itakwitaho, ariko reka nkubwire ngo siko kuri. Reka nkubwire ngo Imana ikwitayeho. Reka nkubwire ngo Imana ikwitaho, kandi Imana iragukunda cyane kurenza uko weho wikunda. Uko ushaka ibyo bintu uri kumva ushaka, ukumva Imana yanze kubiguha, ntabwo Imana yigeze yanga kubiguha. Ahubwo uko weho ubishaka nta nubwo bingana n'uko Imana ibishaka kubiguha, kuko Imana iragukunda cyane. Ntabwo ubuzima bwawe uko bukubabaza bingana n'uko bubabaza Imana. Ntabwo uko weho wita ku buzima bwawe bingana n'uko Imana yita ku buzima bwawe. Imana iragukunda cyane. Nubwo uri kubona bitari gukunda cyangwa bitemera, si uko Imana idashaka yuko byemera, ahubwo hari impamvu. Uko abantu twebwe duteye, tureba hafi, tureba hafi cyane, ariko Imana yo ijya ibasha kuturebera imbere cyane. Niyo mpamvu ishobora kukwima ikintu runaka cyangwa itaguha ikintu runaka bitewe n'impamvu yayo. Niyo mpamvu ishobora gutuma ikintu runaka itinda kugiguha bitewe n'impamvu yayo. Niyo mpamvu idashobora kukugeza mu kintu runaka hagashira igihe kirekire bitewe n'impamvu yayo, bitewe n'ibiri imbere yacu. Kandi impamvu yo gutinda kw'Imana ku buzima bwacu ntabwo ari impamvu y'Imana, ntabwo ari inyungu y'Imana, ahubwo ni inyungu yacu bwite. Kuba Imana yaratinze ku buzima bwawe, kuba Imana itinda ku buzima bwawe gukora ikintu, ntabwo ari inyungu y'Imana, ahubwo ni inyungu yawe bwite. Ni wowe ubifitemo inyungu. Ahubwo shimira Imana, hereza Imana icyubahiro, kuko Imana wumva ibyo washakaga cyangwa wumvaga weho ukeneye, Imana itabikoze, kuko iyo iza kubikora wakabaye kuba wenda uri mu bibazo bindi bikomeye cyane, wakagombye kuba uri muri situation mbi cyane, wakagombye kuba uri muri yindi situation mbi cyane ibabaje. Ariko shimira Imana yuko we ibyo wifuje bitagezweho cyangwa ibyo wasengeye Imana itabiguhaye, ahubwo ushima Imana yuko yaguhereje ibyo ukwiriye. Ibyo ufite yaguhaye ni ibyo ukwiriye, nubwo atari byo ushaka, aribyo nibyo bigukwiriye. Imana ikumpera umugisha.